guri bloke nuza buriho suicide kwiharawe home na noti na cyano reba pon na haji na ncuti wabona zone nibiraya gusukirijwe bamuha jone ejo agatabaza muri geta avuga gode oh my god wanyishije lon bankiransazije nabiro nabaye bons na mutuntu dasoranye mfite dirido chiri blo kigarira ryana namishinye ko riri blo nuza tungurwe nge ncatse philipo rainbow niryo darapolita nga cash blo that means kwisimeza amenyo tugurisha roho zacu nibirenge mbone nenyo udafite ibiciri haracembe imare ariko ari nandi uvuga ko mukora izo boro nibisatse turya biza nibisatse ngo nigaze ubuduhuzwa nibiki ngo nigaze ubuduhuzwa nibiki nibifuri cyangwa si bifuri ibifuti ngo muri fe ntimubipfe ndo kujya nkore video ya yindi iri mu mwera ntabyihorera kabisa imeze nka kayo kuko bayoresha binini muri farumasi kubunyobwa ara kayo ko bayoresha binini iyo bari kubiba aho kujya gukora ibintu bibi wabyihorera ugakora ibintu byiza wabyihorera ugakora ibintu byiza don't choose live one of the best rappers I owe you something kuwa prince that song god damn yeah respect that is amazing man birare sa gukomagwe nawe La scene ni mubi cyane, mubi cyane, mubi cyane. None wararapa ukagira ngo mufitanye ikibazo nawe. Yewe, narebaga muri kamera ndiko mfata video. Uska kurebye ngagirango iriya truck yanditse ariko kuri. Nabaye no muringa ko twari inshuti. Ariko mura ngo nimba nta buceri, ngo nintuze ngo kubita ikofi ya umutungo niki? Ndivu dafite ibiciri haracembe imare. Ariko ari nandi uvuga ko mukora izo boro nibisatse. Turya biza nibisatse. Ngo nigaze ubuduhuzwa nibiki? Ngo nigaze ubuduhuzwa nibiki? Nibifuri cyangwa si bifuri? Ibifuti. Ngo muri fe ntimubipfe. Muri fe don't run. Ko yirutse ntimubipfe kabisa. Ara kandi wahereho kuko ngo niba nta kingureba po. Ugitangira. Nta cyano reba pon. Umaze kureba nka zingahe cyangwa rero turi nazo yera industry turayize n'abatwama audi no minisi cyase turayize abantu minisi bashaka niste wabayirwanira niste wabayirwanira arabakoboye twahuye mani bazi industry ya dan bakajya bakubwira kumva nawe uri n'abapu coming bashashe babazi oya eh in fact nabonye nka last week cyangwa last weeks ari wodi yabaye muri Leta Zunze za Amerika yo guhemba abantu bakina muri iyo industry kabisa haba ha wodi yabo iri serious yabo kabisa bayita zira nyine the Oscar of porn yeah Oscar yabo kabisa ngo bakurikiza iki mama kriteri mama kriteri ngigikombe cyagabo ngigikombe cyagabo kibitse nazi kapiteti ngo buri gihe ntagashye niba mvu bugege nigeze kumubwira ngo nta wadara atwara arambira ngo byo wandi yanjye bitse nazi abandi ga bazikuriye ni bari ni atari nasi urasa neza bro urasa neza kabisa murakoze nkumurape iyo tatuwaje yawe ivuga iki niki kiriho hano ya ni karamu n'umutima na wivu y'umuziki ubwo bivuze Ah. Ngo niki? Ngo ni pen game. Ubwo ni kuvuga? Ubwo ni ubwo nyine ni karamu y'imikino. Musa kuba ndusha nubwo ntazi icyo bivuga ariko ndumva ibyo bintu atari. Si pen game se? Cha ya banana agatebe gatoke. Sino byumvikana. Pen game ni nko kuri umwanditsi. Pen game. Oya nese kubihindu. Nese kuki bavuze ngo gatebe gatoke bavuga ngo ni cha ya banana. Ishyanga. Insina ngufi shoti banana. Abo biriya byagakwiye kuba mutima banana we. Mutima peni. Cyangwa muziki mutima. Anyways, twishimiye kongera kukwakira bro. Ya murakoze cyane. You know, it's always a pleasure kukugira hano. Amakuru yawe si bimeze bite? Ya amakuru yanjye ni meza. Ndugenda garuka muri Detroit. Kingaruye ni umuziki n'ubundi urumva ko akazi kagikomeza iterambere gikomeza kuzamuka bakanyine tubikije ku rwego tubyifuza wadutayemo ya yitwa ngo iki nabatayemo yitwa garanti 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 iki se shaho
byose birarangira. Byose birarangira. Garanti walahi. Harya se werekwaga gushyira hanze indirimbo z'ama audio mu minsi yashize? EP mu kwa 10 nasohoye. EP twaga ngwiki? 2023 AD. 2023 AD. Yari igizwe n'indirimbo zingahe? 8. Indirimbo 8. Hari iri ifite video? Wapi ntabwo nigeze nkora video. Muri icyo gihe nari ndi busy ntabwo nari ndi gukora music. Ndavuga ati wenda kugira namera nk'umufashe gapuri kandi mbatayemo audio babazumva. Niyo nari ndi muri period yo kudakora ko ndavuga ati reka mensoye audio. Yego. Ariko nagarutse bushyashya tubona. Ufata gute kuba abantu badashobora kumva indirimbo z'ama audio bagategereza ko wasohoka video kandi n'ubundi umuziki ni ukumva ntagari ukureba? Ya ngewe ikintu numva numva ko buri wese afite audience. Ntabwo njya nifuza umufana n'umuntu udakunda ibintu byanjye bimeze nko kubifungera. So numva ko umuntu ukunda ibintu byanjye unkurikirana cyangwa akunda music yanjye ntabwo bategereza video n'ubundi barakunze talent ntabwo barakunze isura yanjye. Umuntu n'umuntu ureba music yanjye n'iyo audio ntukunda ibintu byanjye nawe ushobora no kureba na video utanankunda cyangwa ukayireba kubera wibonye ku isibo. Ntacyo bimaze ibyo ngibyo n'ubundi umuntu ukeneye ni wa wundi ukonsoma music yanjye cyo uyikunda. Wende sindi bugahakanye kubera ko buri muntu wese mbere kugira filozofiye cyane cyane abaraperi ahubwo kuba bafite agafilozofi gahagaze neza. Ariko njyewe urumva video mba mbifata nka promo kandi kugira ngo wongere abantu bagukunda ugomba kugerageza promo ikaba nyinshi uko bishoboka. So urumva rero nuvuga uti abankunda redi barankunda sindi bujye gusaza imigeri. Naguciye mu ijambo gusa kudasohora video ntabwo ari uko nabishatse nta nubwo nasohora mfite ubwo bushobozi bwo kubona buri ndirimbo wasohora na video kuko urumva byanga bikunda nibyo bintu byagupushinga. Mba kuba narasohoye audio ngo hari impamvu zitatumye nkora video kuko video irahenze iki gihe kandi aho kugira ngo ure video ya yindi irimo umwera ntabyihorera kabisa. Imeze nk'akayi kuko bayoroshe minini muri farumasi k'ubunyobwa. Hari akayi ko bayoroshe ibinini iyo bari kubiba. Aho kujya gukora ibintu bibi wabyihorera ugakora ibintu byiza. Wabyihorera ugakora ibintu byiza. So garanti wavugaga abantu kuvuga ngo ibintu byose birarangira tu. Ya birarangira. Dukubita aga freestyle ho gato twumve. Ya. Story yanjye nshima ko ndiho. Bro nubwo uri bloke nuza buriho. Suicide kwiharawe home. Na noti na cyano reba pon na haji na nshuti wabona zone nibiraya gusukirijwe bamuha jone ejo agatabaza muri geta avuga godi oma godi wanyishije loan banki ransazije na biro nabaye bonds na mutuntu udasoranye mfite dirido chiri bro kigali iraryana na mishinyi ko riri bro nuza tungurwe nge nchatse filipo rainbow niryo darapo ritanga cash bro that means kwisimeza amenyo tugurisha roho zacu n'ibirenge mbone nenyo buri story z'imihanda wazisanga kwirigara n'imibare myinshi y'abakapo baharuwe imara n'izi ntore zimwimara n'izi nkumi n'izimana ndizimana kuba nyihanye n'uriti bihaha umunara akawukesha mukesha wavuye inara utsekera urabizi ndi mutoka mbari namarira nk'umugabo kandi mfite amani mani na garanti yo kubona imari mitsi ni karanti umwana wanze ukava ingangi spirit yo ni ya gandi nahibanda ibyaryamaga hagiye amarangi na gacyayi ndeba mu kigali nka sinagi ndi hayi banciraho undi nk'umusarani na kitagira garanti twiyambaza imana yati ndahajya barangi imvura iguye muri kwenca kinyenyeri muri ke ushaka gusakare bati n'uwo muhe burike muri fene mubife mureke biri muri we aho murirwe cyane cyane kusuriwe niwe ibyaha nawe udafata akaya inama yarakozwe inama zibasura mbaye. Ko ari garanti koko byose birarangiye. Arahantu numvishemo izina Filipo nkayoberwa impamvu kumbi ngo sinzatungurwe ushatse Filipo ngo idarapo rainbow ritanga ibiceri abamore ntabwo ari kuhabura. Nkurikije n'ibintu wavugaga mu kanya bya straight naki mba mbonye aho mbarizwa wagakurikiye buri wese buratoramo icyo ashaka ntabwo bizadutungura. Njye ibyo nukiwe n'imwe nawe watoyemo akawe umunigo nukiwe ni njye wenyine mba mwenda kunyica mungambanira we na mundi hagati ino mboro biraza kunsaba kwiyumva nk'inshuro eshanu kugira ngo numve buri kintu cyose. Kwa njyewe ufite lyrics nziza niyo mpamvu nubwo twayitangire niyo mpamvu dusabye ngo dukubite akapera mani irarenze byatari gusa iyi track ubwayo umuntu ayikozeho interview ntabwo yayirangiza kuko buri jambo kuri njyewe numva riri kumpa ibindi bisobanuro birebire cyane gusa nkabyoroshye ko last time wigeze kumbwira ngo ntabwo ibintu wandika ubimininga cyane wowe wumva uko amagambo aryoshye gusa na mood urimo ukikomereza
kuko uramutse bawe bimininga ukabujya mu barangi Bese usenze imana ikatinda kugusubiza wakora iki Najya mu barangi rangi hari igihe umuntu avuga umugiye wasenze imana itora gusubiza wigire mu kabaruka ubutegereje ibisubizo Ese suza abantu bajya mu bapfumu nyine cyangwa kujya bakababonekera nuko ibisubizo warabisabye imana igatinda ujya kubishakira mu bandi bantu ya cyane ko hari n'abasenaro bafite hit ngo bayikesha abapfumu njya mbyumva kabisa none so urabura iki cyangwa nawe hit urayifite n'injye utayoka Ah, bien. Mais il y a des hits, bro. Il y a des hits de Atari. After my hit, il y a des hits. After my hit. Ariko kuno mundi nta byose garanti bro byose bizashira. Amaherezo y'ibizashira. Byose bizashira. Amaherezo y'inyuma. Uziko uwo murongo wawanditse uwo ngo kuvuga ngo nimba Imana itinze kugusubiza wagana abapfumu bimeze nka kwa kuno umusore ahamagara umukobwa ngo uraza cyangwa ahamagara Diane. Ya. Ari shuwa nyinshi cyane. Eh. Ariko wowe ikiza nuko muri chorus uvuga ko Imana yabikoze. Yeah, yeah. Uvuga God did guys. That's very nice. Peter sinzi ukuntu mbyumva, numva Rasine bikunze kwerekana ko ndirimbo ni ikintu kinini cyane. Dufashe nka time tukamukoresha nka interview yihariye ku ruhande, tukavuga kuri no project ndetse n'izindi project. Sinzi aho ngo uzatubonera umwanya. Niko kazi ngo nabura gute. Iyo bavuze hano bari itegeko. Yeah. Si byaba ari fresh kuko time dushobora kwicaye hejuru kandi ari ibintu bya danger. Ahubwo twakora interview ya fresh tukayirecordinga. Icyo baba ashaka hano nicyo kiba. Mbese ubwo atabishatse. Ya mwigisha. Aha. Kandi bayigira nkusa. Kandi mba nigira nkusa bakari nategetse. Muri fe ntitwabipfa. Bicisha bugufi. Bisaba cyane ko dufata tayimu gukora igihe cyagiye turebe no muri ndirimbo garanti ya Rasine ariko nimba hari ikintu ufite kugira wabwira abantu badukurikiye kugira ngo tugane ku musozo tukomeze niziga hanura tunarebe n'indirimbo yawe. Yeah. Icyo nababwira no kujya gu streaming indirimbo yanjye kandi mwige kugura indirimbo apana kutwumvira ubuntu idolari imwe kuri tango kumva track yanjye kuri audio makana ari ibintu bya hatari supporting indirimbo ya Philippita album ya Riderman supporting indirimbo Afrika ugatanga idolari imwe umva nta kintu bitwaye twakwiga umuco wo kuzatugura indirimbo kumva wayirebera ubuntu ariko platform zose bitewe naho urebera umuziki nitwa Rasine Rwanda uraza kuyibonaho ufite na video mukomeze mu supporting music nyarwanda cyane cyane hip hop je nabonye link iri muri bio yawe itanga options zose zahantu umuntu ashobora kuyumvira cyangwa kuyireba ni sawa kabisa ubwo abantu bashaka Instagram yawe Rasine Rwanda ubundi bakajya muri bio harimo link ishobora kukujyana ahantu hose urebere iyo track kimwe n'ibindi bihangano bye wumva byose birashoboka nk'uko abivuga kandi ukagira umuco wo kugura ama subscriptions nabyo byoroshya kugira ngo wishyure every single track ukaba ufite abonoma biba ari fresh cyane that's what's up so video ya guarantee tugiye kuyibereka right about now tumuherekeze Rasine dufite n'abandi batumva stay tuned man in the choice live